Allô? On va? Allô? Eh! Njewa ndi Kigali. Uri ndi Kigali njewa. Kame munje ndakubwira. Niba umwana yari yesimukadi akaba ari kunya message agasura bipe njewe reka nkubwire. Na kibazo muhebati. Umvise? Cyangwa batri uyikuremo gutya sibyo kame mje nta kuntu numva umwana afata batri muri telefoni batri ayifate ayije kuki ari kunya message na umva nta bushoboka ni bishoboka habe na gake kandi nawe urabizi ukuntu bikogwa ufata telefone ukayishyira mu gucya uri kubireba noneho wemeye ngo umwana ajye telefone ajye simukadi urumva se bibaho umva madamu ndakwica